Muraho neza, nitwa Shumbusho, ndi umukozi w'ikigo Skills Driving and Language School, ikigo cyigisha neza indimi zitandukanye, mekanike, amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga, permis nikora rimwe ntawe utsindwa. Twagarutse rero, ndi kumwe na Cedro. Uyu munsi tugiye kureba ese bimwe mu bigize ikizamini cya démarrage mu buryo buri theoretical cyangwa se mu buryo bw'amagambo bikorwa gute. Cedro, amakuru? Amakuru ni meza. Meze neza? Meze neza cyane. Biragenda? Biragenda. Umaze iminsi utagaragara hano hantu. Hano hantu kuri iki kigo ntabwo uhari. Nari maze Bigenda iminsi gute? nabi. Biri kugenda neza. Nari maze iminsi mugiye ku tuntu tw'ibizami mu mpinduka zagiye zijyamo, turi kureba uko. N'ayo makuru se ufite cyangwa ushaka kubaza y'ingenzi kugira ngo mpite ngufasha cyangwa se nkunganire? Amakuru ibibazo mfite n'amakuru mfite amakuru y'uko ngo kuri démarrage byarahindutse. Hari impinduka yajemo. Yego, kuri démarrage ikizamini cyawe cyarahindutse. Uburyo cyahindutsemo rero ntabwo ari ibintu byinshi, ariko ni ibintu byoroshye cyane. Ndetse mbona ko ikizamini uburyo cyahindutsemo nibyo byiza cyane kurusha uburyo cyakorwaga mbere. Ni izihe mpinduka zajemo? Mwarimu araje gutera imodoka ari ku kizamini, ateye za santimetero 20, arangije araguseguye. Amaze kugusegura ngo itegure, afande araguhamagaye ati ngwino. Yaguhamagara kuza, ugatangira ugatetera, ukagira ubwoba. Reka reka, vana imodokari hasi, uyizamura, ugenda uyidonda, uyidonda ku kariro gake, ku ka embrayage kawe, ufunga, uhagarara, ufunga, uhagarara, paka afande akuhagarikiye. Amara kuguhagarika akakubwira ngo hagarika imodokari, ukuremo vitesse, uzamure feri yawe, nurangiza utegereze nze kuza kuguhamagara. Muri make kwa kundi umwe Urumva, yambaye ufite nka metero byibura 2 cyangwa 3 zo kugera uza gutangira ikizamini uri imodoka uri kwigendamo wenyine. Uba waje uyu wayumva. Ari cyiza se? Muri make ubu ngubu kwa kundi umwarimu yazaga akaguterera ukaza ukomerezaho, byavuye n'uwuyizanira. Urayizamura ukayigeza ku musozi neza, ukayitangiza. Impamvu uyitangiza fepfo bayisize nyine hasi, urumva, ukazamuka, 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 afana yawe ugahita hagarara ngo ku gasozi ugezeho. Yamara guhagarika ko bwati zamura feri yawe, ukuremo vitesse, hanyuma utegereze nze kuza kuguhamagara. Ndumva barabikoze neza Urumva cyane. rero, utangira uzamura, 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 uzamura. Ese umwana hari umuntu wongera kuyibura? Ubu nta muntu wongera kuyibura. Kuva byanatangira, twebwe iwacu hano muri Skills Driving and Language School, to be honest, nta n'umwe uratsindwa démarrage bose. Ariko ahubwo bavuga ati nibyo byari byiza kuruta ibyari bihari. Ora n'ubundi hariya umunyeshuri ajyaga kuyigezayo, n'ubundi nyine yisangagayo agatangira gukora ari nk'aho ari bushyashya. Ariko ubu ngubu uyihera hasi ukayumva. Gusigura imisego. Cyazanga bagakozemo. Cyane, ariko it's perfect. Ku yindi ngingo rero, buriya démarrage yenda kuvaho. Ntabwo biraba official, ariko izavaho. Gusa Why? Ni ukuvuga ngo mu buzima busanzwe, uhereye kuri automatique, automatique gukora ikizamini cya démarrage bafata feri. Ntabwo balancinga embrayage n'akariro. Reka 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 reka, nyine ntabwo balancinga embrayage, reka, ahubwo ni feri gusa. Niba wamazemo akeru, ugasigaza gake, ugasigaza umutuku wose, ngo ni uguhagarara kuri automatique. Rero démarrage nabyo barashaka kubigarura. Imodoka ya démarrage nyine, igihe cyose uhagaze uhagarare kuri feri, ni ibisanzwe. Cyakoze bari igipimo cyo guhaguruka gusa kuri za santimetero 20. Ubwo bivuze ko n'ubundi Ndizera ubwo gusobanurira n'Abanyarwanda babyumvise neza. Uransobanuriye cyane. Nanjye nari maze iminsi muze cyane, ntabwo nari kubyumva neza, niyo mpamvu nari gushaka. So byari bibungije rero, nari mbizi ko ari ibyo bintu byari birimo, ariko mbisobanurira n'Abanyarwanda, nizere ko namwe mubyumvise neza. Mutugane, mutugane, muze mwige neza. Bimwe mu bintu biri gutuma abanyeshuri akenshi batsindwa ikizamini, urumva Cedro, cya circulation cyane, ariko gutuma umunyeshuri atsinda parking, agatsinda amakoni, agatsinda neza, tuvuge na démarrage nta kibazo mu gihe yagezeho, agatsinda na T-cross mu gihe yagezeho, ariko circulation ikabananira. Amategeko y'umuhanda ni amategeko y'umuhanda, nta kindi. Amategeko y'umuhanda nicyo cyo cyane. Icya kabiri, buriya ni igihe utwara imodoka ufite ubwoba. Uyu ubwoba si ubwoba, aba bantu ubwoba tubivanemo Ubwoba abantu. ni ugukira utwaye ikinyabiziga, ntabwo uzashaka. Koresha vitesse 5 ukiri mu kibuga. Twarakumvise. Ufite zingahe? 5 ukiri mu kibuga. Ha. Cyangwa umukubite 3 ukiri mu kibuga, yikange, atangire kuvuga se noneho uyu ni umunyeshuri untwaye cyangwa ni umwarimu? Umwarimu. Eh. Ariko buriya njye nakoresheje 4. Mubaza uruhande ukoresha mbere yo kugera aho hantu. Kubyumva neza. Yikureba ngo nawe umurebe. Reka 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 reka, iyo ni circulation. Niba ari ikizamini cyoroha kibo, ni circulation, mu gihe waba warize neza circulation. Warize neza n'amategeko y'umuhanda. N'amategeko y'umuhanda, of course. Yo. Kuko ko muri ikosa circulation ryose abantu rijya benshi gukora mu barasiga. kizamini. Ikosa ryose rikora impanuka, bivuze ikosa ryose rikora mu kizamini. Tolerance yabaho ni uburyo bugaragara, ariko ntabwo ikosa bavuga ngo agakosa gato nyine urataha. You have to be confident, umenye neza, ugira icyizere kurusha ibindi byose. Hari ikindi kintu se wambaza kugira ngo nsobanurire Abanyarwanda, cyangwa birahagije? Njye ikintu ndashaka kukubaza cyane ni iki ngiki, ni icyo ngicyo cya démarrage, kuko nanumvise ngo yararangiye mbese. Ariko gusa y'icyo nabashishikariza ni muze twige, turi kugera muri vision, kuko mwumvise ko namwe amatuye mu démarrage iravaho, muzi itaravaho, kugira ngo tumenye imodoka neza. Uzamenya imodoka utarize démarrage, nta modoka uba ubizi, ariko ntibiraba official. So mutugane tubigishe mu ishuri Skills Driving and Language School n'ahandi wakura ubwo bumenyi bwose: kwiga indimi, kwiga imodoka, kwiga amategeko y'umuhanda. Dufite n'imyuga, ubukanishi, barite, kandi dutanga na stage ku bantu bazishaka. Hari ikindi wakongera?